Narakuvuze imyaka yose tubanye. Reba nyine nawe igihe tumaranye. Ubu Niki uyu mwaka aje, nibwo mbonye ko ngomba kukwicarana na Niki nkabahuruza. Ariko mama, ko uri mukuru, kuki utabanje nibura ngo unatekereze ubwe mu magasongo kamushyire ku ruhande, tuganire basi, mubaze? Ni ngombwa ngo uhite unshyire imbere ya Niki? Ese ari n'ikosa afite? Ntabwo wansanga nk'uwacu umubyeyi, nibura ungire ni hano wakosheje, ntabwo ari gutya wakitwaye mu bana. Shamana, ubu nanjye ni ukubera umujinya nyine watumye mbikora, nta kindi kintu, ni ukuri kw'Imana. Ni nta kintu wigeze umvuga, ni prank. Reba kamera, do kamera, ntabwo wari uri kuyibona. Ni ukuri ni prank, chérie, ni prank, ni ukuri. Ihangane ukabyara wirira. Ni ukuri ntabwo wambuze, ni prank shu. Usabonaga ibyo bintu nabikora na papa Gasonga ahari se? Ntabwo wabonaga ko papa Gasonga ari guseka? Hello hello, muraho neza, mwaramutse neza, nizere ko mumeze neza. Amahoro y'Imana abane namwe, abari mu Rwanda, bari hanze y'u Rwanda, abo tuvuga ururimi rumwe, nizere ko mumeze neza. Nanjye meze neza, ni Leah nk'ibisanzwe. Ni kaka kanya ntabwo turi kumwe, ubu turi kuri set muri iki gitondo, ariko ndavuze ngo ubu akagoroba k'ababyeyi ubu ngubu ntabwo kariho ubusa. Kuki ntacanganyikisha umuntu muri iki gitondo? Ubu ngubu rero hari umukinnyi dukinana, ariko ni ingare guys. Ubu ngiye kumucanganyikisha muri iki gitondo, ngiye kumukoroga mu bwonko, mubwira nti niko mada, kuki ubeshya, kuki uvugira ubugambo bwinshi, bla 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 bla, ibintu byinshi. Ariko guys, ni ingare, mutwitege arankubita. Rero nankubita munkiranure, mumfashe, mumbe hafi, munkiranure. Ndavuze ati reka nibete rero, shaka ukuntu ncanganyikisha umuntu rero, mumfashe atari njye acanganyikisha ahubwo. Guys, dusubire mu kanya. Ubu nibese hanze, abandi bari kuri set, ariko dusubire mu kanya. Kuri nabuze n'ahantu mbihera pe. Ukora iki? Ukora iki? Nabuze ahantu mpera nyine nkubwira ibibazo mfite, ikibazo mfite. Mfiteho mbese? Wabonye mama Gaso nkomeza kukwihungisha ugira ngo ni ikihe kibazo. Ntabwo nari nzi ko uri umwana mubi gutya, ntabwo nari nzi ko uteye nabi pe, ni ukuri kw'Imana. Reka nkubwira, nawe byantunguye. Nakoze iki? Shacyaze mana. Ese musanzwe mubana mubana? Se mwambwiye ikintu? Niki njye nari nzi ko mama Gasongo, ni ukuri nari nzi ko ari umwana mwiza, ariko urebye ukuntu mama Gasongo ateye, sha ntabwo nari nzi ko ateye kuriya. Urumva mama Gasongo ashinge atuvuge, nibura iki mvuga njyenyine ukareka kuvuga niki? Urumva sha ntabwo nari nzi ko ateye kuriya pe. Nta nubwo tumenyeranye. Nabavugiye hehe? Nabavuze kuri nde? Byambabaje pe, sinkubeshye. Niki mama rake biri sérieux? Mama Gaso. Nabavuze kuri nde? Erega reka kwigira umwana mwiza, reka kwigira umwana mwiza. Ndi kubivuga ncecetse, nkabivuga ntuje, ukagira ngo njye nanze kujya kuri set. Ni ukuri ntabikubwiye. Ese gusa ni ibiki wumve ngo nyine? uri umwana mubi. Nimumbwire. Ubwo se uri kuvuga niki? Niyo ukimvuga njyewe ubwanjye, uri kuvuga niki ngo ni ikibande, ngo niki ngo yirirwa yinjiza abagabo, yakinjiza abagabo, ibyo birakureba mama Gaso, eh? Ahubwo se mbinjiriza he rwabibonye? Ubwo murararana. Iwanjye se aranahaza ahubwo? Mwana wiseka, biri sérieux. Ninde nakuvuganye? Mama aramubwira uyu atagira ngenda amubeshya. Ninde namuvuganye nawe? Undi se wabonye? Ni umuntu umwe muri iyi team, ni umuntu umwe muri iyi team wabonye adashyigikiye ibyawe, aravuga ati njyewe reka mbikubwire. Ninde? Mama Nyine ni ujye ugendana na mama mumbwire. Gasongo, ariko umuzi Mbese icyo wewe ari ibyo wavuze mbere yo kugira ngo ninde tumukubwire? Se urinda uvuga ngo njyewe ngo ntunzwe no gusaba gusa? Ati, Mama Gaso, nari nagusaba garuka hano ndunzaneho iby'amarira. Mama Gaso, ni ukuri garuka Nabibonera n'ubusobanuro. Ndavuze ngo garuka hano, ni ukuri Imana, uri umwana mubi pe, njye ugiye gutuma bari abagabo babyumva kandi ntashaka ko bari abagabo Ninde basi? Ngaho basi nimureke tujye ahantu hihishe basi mumbwire. None se ubyumve, humura. Ngaho basi nimumbwire nese ninde nabavuganye? Ni umugore umwe muri iyi timu, sinshatse kumukubwira kandi narabikubwiye ngo nutitwara neza muri iyi timu uzabona ishyaka. Umugore araza aratubwira ngo wirirwa uvuga, wirirwa uvuga, wirirwa uvuga, wirirwa uvuga, wajya umenya kwambara ibintu w'imirwano magaso. Ninde Si ubundi navuze? Uteye ute? Ngo nkunda abagabo, ngo nirwa ngo nibambaza ngo ku bagabo, ngo sinzi ngo abagabo bose ngo bo muri timu ibikini. Nyine ngewe byandenze, numva nanarira. Njyewe? Nibaza se mama Gasongo Se, kuri kanavugana byatari Basi se sha, reka ko tutanaziranye, mbabwire mama gusa Gasongo namwe ariko mubereye ari abana kumurika. babi. Ni ngombwa ngo abantu bose babimenye? Ntimwari no kunjyana ahandi ku ruhande. Njyewe naguhamagaye bari mu nzu, ntabwo nashaka ko Se babimenya. ndaza gusobanura icyo umugabo noneho ko mwasize mu bantu. Njye naguhamagaye bari mu nzu, sinzi ukuntu basohotse kandi ntabwo nashaka ko Nyine babimenya ubu ndaza pe. kubwira umugabo Niba banabimenya ko nuko nsigaye njya mu mbabarira. bujajwa nk'ubu, mu busutwa nk'ubu, umugore w'abana babiri. Ahubwo se kubera icyo ubikora? Ahubwo nyine ahubwo mama Gaso. Mama Gaso, mbwiza ukuri pe. Njye narababwiye ngo ngewe abagore ngiye kuzajya, ni ukuri kugendana n'abagore nicyo kintu nanjye. Njyewe rero None ndasezera muri iyi timu kugira abantu bajye banyikorera. Ahubwo ushaka guca timu nyine. Nese Urasezera, ushaka nakoze iki Amagambo wakoze iki? Ni amagambo yawe wabonye navuze buhoro. Mana, aba bantu nyine barasohotse birambangamira, ariko reka nkubwire umutima wanjye uruhuke. Wabonye kuva mu gitondo uvuga nkakwihorera, ukaza ukavuga nkakwicaho, wagiraga ngo mana, mama Gaso, ntabwo nari nzi ko uri umugome gutya, nta nubwo nari nzi ko uri umugome, ubu uri umurozi. Niki, ntabwo nari nabikubwiye nti mama Gasongo ujye wigengesera kuri we, urumva? Mu gitondo ubu utangiye kundirira. Njye mumbabarire pe. Ukuntu namufata nk'umuntu nanakwicana nawe nkamugira Dore inama. Nanjye niwe mugore twaganiraga muri timu, Nyine njyewe akantu kose byandenze akaza mu nkamubwira, ahubwo nkagira ngo ni umuntu ndi kubwira ari gushaka kunshyira hanze. Gusa njyewe nyine kumvuga n'ubundi ntacyo yari. Noneho umva akantu yavuze karambabaza, karambabaza, numva ngiye no kurira, urumva? Ngo njya nca umugabo wanjye inyuma. Mama Gaso, mbabarira umbwire, naciye papa inyuma ryari? Vugisha ukuri. Ninde se nabibwiye basi ko mutari kuzana uwo nabibwiye? Ninde nyine, ninde? Umuntu nyine kwa kundi rero, reka nkubwire nyine tujye nyine dutekereza mbere yo kuvuga tu. Ntabwo wari uzi ko bazabivuga none. Ubundi we yamubwiye ari kumubitsa amabanga, ntabwo yamubwiye azi ko uwo muntu azamuvamo. Rero uwo muntu Shaka ubizi, muri iyi timu hari undi muntu njya nganira nawe uretse Nyine nanjye nibyo uwo byantunguye. muntu wundi nabwiye ubusutwa nk'ubwo, ninde muntu? Nanjye mama Gaso nibyo byantunguye pe. Umuntu akaza tukaganira tugaseka, nkavuga ati uyu niwe nshuti noneho mfite, na papa arakambwira ati uriya we niwe nshuti mama. Ahubwo se njya mbikubwira ryari? Njya mbikubwira ryari? Ni ngombwa ngo umuntu abivuge? Mamarake, ubu koko byagacitse koko, natinyuka ko ubizi ko ari we tuganira hano, natinyuka njye nkakwanisha koko. Nicujije icyatumye nganira nawe, none nkibaza ngo yigo pe. Ngo waciye papa inyuma, ibyo bintu wari wabimbwiye? Ahubwo nanjye sinzi wiwe, sinzi n'ahaba. Nyine nanjye duhurira nicyo hano kintu muri timu. kintungura, Niki, ndamuvuga iki? Muziye se? Ndamuvuga iki? Ni ikintu wamumenye muri iyi gurupe, hari ahandi wari uzi? Ninde nyine, ninde wabibabwiye? Uwo muntu ari hehe? Ninde uwo muntu? Cyaze mana, niba iyi timu tuyisenya, nyine abagore bose tukabakuramo, ntabwo ndabimenya. Nyine njyewe ndi kwibaza ninde nabibwiye, ari hehe, nibura anshinge cyamumarake Sha, nyine n'ahantu twebwe njyewe mba. kamubwire, sibyo? Sinjya nganira n'abagore ngo tugire agakungu, kandi n'iyo tuvuze bimperamo. Sinibaza ukuntu umuntu muri iyi timu yaba yifashe akaza kunteranya nawe. Urabizi muri iyi timu nta muntu tuganira Njyewe mu nawe gitondo atari buriya wowe. Waje ugatangira kundeba, undeba, undeba, nkumva ahubwo umujinya uranyica. Nese iyo Ntangira ushyira ku ruhande basi ukambwira ikosa nakoze. Nari kugushyira ku ruhande, Niki ataraza, kandi Niki nawe yaragufiteho ikibazo. Sha, reka nkubwire, Baje nari mfite kubitubwira, ikibazo ahubwo. batubwira ngo twigengesere, Ukuntu naje meze tumenye uko ndakaye. tukwitwaraho. Ukuntu naje Niki meze noneho ndakaye, umujinya yaje afite ikintu cyakora cyantabaye n'uriya cyagusanga muti. yambwiye ati Uriya iyo muti wampaye niwo cyagusanga. wahise ugira. Shangi wowe, ndasaba gusezera muri iyi timu kubera ko biratunguranye kubona umuntu w'umumama ngo icara ngo jya umenya usubiremo. Abantu uzajya Nyine uganira nabo. Ibaza umuntu ubyaye kabiri. Kandi n'umugabo wanjye arabyumvisha, ubuse ndaza kumubwira ko ubwo busutwa nabugiyemo muri uru rwego. None se ubwo nyine uramenya uko ubimusobanura? None se sha mu magaso Nyine natwe niyo mpamvu twicara nanjye kugira nta ngo kintu nzambwira tubibwire umugabo uko wanjye cyerekeranye byatubangamiye. n'ibyo ngibyo, ariko kubera ukuntu byambabaje naraye mbimubwiye, ndamubwira ati mama Gasongo yambabaje, mama Gasongo sinari nzi ko ari umwana mubi, mama Gasongo sinari nzi ko agira amatiku, agira amagambo, yanyiyoberanyagaho nkagira ngo ni umuntu nyine mwiza, urumva? Basi iyo mureka mukanabimbwira narangije ishuti koko, ko mugiye gutuma nirirwa nabi. Mana, ntabwo. Gabanya iby'amarira ntundirireho kuko nanjye nababara. Umuntu naba narabibwiye uwo ari we aze tumubaze kuko abinshinja, sibyo? Tuba tugiye mu mazima. Mbese ubundi ko umutima wanjye utari buruhuke n'uwawe kutari buruhuke n'uwa mama, kandi mama Raki nta nubwo twazongera kuganira. Jewe icyatuma nongera kuganira na mama. Nyine nimuza n'uwo muntu. Ceceka wowe, reka kurira, neza uri kururizwa neza. Ntabwo uzi amarira narize icyazemana mama gasu cyakora mana we. Si ubundi kuki utamenye kwambara ururimi rwawe ngo dukomeze tube inshuti, ko ubizi ko twaganiraga ibintu byinshi kwera? Mama Gasongo ukuntu nabonaga ari umwana mwiza. Uwakwereka na papa Rakera yarambwiye ati nta wundi mugore nshaka ko muzongera kuvugana n'uburyo. Cyazemana tugende tujye gushutinga. Kuko kubizi ko tubana basi ushyira ku ruhande ukabimbwira. Njyewe nari ngusohoye nzi ko abantu batari bubyumve kubera ko bari bari mu nzu, ndavuga ati reka musore mwicaze hano, garuka hano ntabyo uri kugendamo, garuka hano ntabyo uri kugendamo. Njyewe ntabwo mbikoze kugira ngo nguteranye n'umugabo wawe, nta nubwo mbikoze kugira ngo mbiyumvishe abantu bose ko tuvuze. Urumva njye nari ngusohoye, ibaze ko nari ngusohoreye hano turi gutekera kugira ngo abantu batabikeka, nkuko twari dusanzwe tuza tukicarira hanze. Iyo njyana inyuma y'inzu cyangwa ukareba ahandi njyana, ni ngombwa ko njyanika mu bantu nk'aba. Ntabwo nari nzi ko bari busohore. Nk'aba ngaba ngo narazimuye. Ntabwo nari nzi ko bari busohoke, nicyo kibazo nagize. Umugore ubyaye kabiri. Njye ntabwo nashatse ni ukuri kuguteranya n'umugabo wawe, ntabwo nashatse kuguteranya. Umwana mwiza kandi ngiye mu buzima bwanjye uko mbayeho, niyo mvuganye n'umuntu ikintu ndavuga, kuko ntabwo nakigira umwana mwiza ngo ntabwo mba navuze, ndavuga ariko iyo mvuze bimperamo. Biranunguye kumva nikise ndamuvuga muzi wicuza. Nanjye nibyo byanca basi iyo mvuga kubera ko njyewe turaganira. Mbona gutya Jeanne muri timu sinzi ngo ya iyo mvuga kubera ko njyewe turaganira, ariko ukareka kuvuga ndi ukareka kuvuga niki. Njyewe rero ni munsezerere muri timu mve mu nyine, reka none se turagusezerera, ntabwo dushaka kugusezerera, turagusezerera se kubera iki? Ntabwo dushaka gusezera, turacyagukeneye, timu iracyagukeneye. Niba tugiranye ibibazo nashaka ngo tubicoce dukomeze tube inshuti. Kandi urabizi tujya tuganira ibintu byinshi pe, ariko urabizi ntabwo njya njajwa, sinafata umwanya ngo nicare ngo naka ngo yambwiye ibi n'ibi, ngo naka ngo akora ibi se ngenda kujaginga. None icyabimbwiye icyatumye numirwa ni uko wamubwiye. Sinanakuvuga hanze hano muri timu abantu bazi yuko ari wowe utwubatse. Ni ukuri basi iyo ukimvuga ahandi muri timu mama Raki basi nimuzane uwo muntu nyine abinshinje, cyangwa se niba ari no kumana mumpane, ariko njye murandenganyije nta muntu n'umwe hano ndicara avuge ngo niki cyangwa ngo mama Raki. Niki garuka hano ureke kwivumbura, shaka ibi bintu tubicoca bikarangira, urumva? Shaka ibi bintu tubicoca bikarangira, ntabwo iki ngiki ari cyo. Niba uzi ko umutima wawe uhamanya n'umutima wawe ko utatuvuze. Njyewe nta kintu umutima unciraho urubanza kuri aho, ntacyo pe, ntacyo. Ubona niyo munanjyana ahandi mutanyicaje muri aba bana. Njyewe ntabwo nashaka ko aba bana babimenya, ntabwo nashaka ko aba bana babimenya. Njyewe ngusohoye nkwicaza hano mbwira papa Raki ngo nabajyane. Iyo ari ikindi se kunjyana ku ruhande, ubu busutwa nibwo ubonye wari kuza kunyanikamo. Mana, numvishe umutima wanjye ubabaye, umutima wanjye ujya kure, ndavuga ati mama Gasongo kuki ateye gutya ko? Kuki yanyihishemo imyaka yose tumaranye? Kuki yanyihishemo? Araje aragushunguye akweretse uburyo mama Gasongo ari mubi, nikaragushunguye paka nawe uremera umugore ungana nawe. Narakuvuze imyaka yose tubanye, reba nyine nawe igihe tumaranye. Ubu niki uyu mwaka aje nibwo mbonye ko ngomba kukwicarana na Niki nkabahuza. Ariko mama Raki kuri mukuru kuki utabanje nibura ngo unatekereze ubwe mama Gasongo kamushyire ku ruhande tuganire basi mubaze. Ni ngombwa ngo uhite unshyire imbere ya Niki. Ese ari n'ikosa afite? Ntabwo wansanga nk'uwacu umubyeyi nibura umbwire ni hano wakosheje, ntabwo ari gutya wakitwaye mu bana. Shamana, nanjye ni ukubera umujinya nyine watumye mbikora, nta kindi kintu, ni ukuri kw'Imana. Mama rake, ndekura, ndekura, ndekura. Chérie, ni prank, chérie, ni prank, ni prank. Aratwica be, ni prank. Mana, none ndagubukira, fasha gumishaho record njye. Ni prank, ni ukuri Mana. Yagenda unaragiye. Where are you, my love? Yagiye he? Yazengurutse. Utangire hirya, utangire hirya. Ni prank, chou. Yaragiye. Ntabwo wakuze pe, ni ukuri ni prank. Prank, chou, ni ukuri. Ni prank. Ni ukuri nta kintu wigeze umvuga. Ni ukuri ni prank. Reba kamera do. Kamera ntabwo wari uri kuyibona. Ni ukuri ni prank. Chérie, ni prank, ni ukuri. Ihangane ukabyara wowe wirira. Ukuri ntabwo wambuze, ni prank, chou. Usabonaga ibyo bintu nabikora na papa Gasonga ahari se? Ntabwo wabonaga ko papa Gasonga ari guseka? Hamagara umugabo wese, hamagara umugabo wese. Papa Gasho. Ikoze cyane. Papa Gasho. Ari hehe? Chérie, ngwino, ni prank, ni ukuri. N'umugabo wawe yari yabimenye, twari twabimubwiye ahubwo Aratwica namara isuka kurira. Byagiye bivuyeho none aratwica. Umugore ari kumukorera prank, urumva? None ahise abigira ibya nyabyo kandi wari ubizi. Papa Raki ntabwo yari yatubwiye. Ni prank, ni ukuri. Reba intro twakoze, nayikoze mu gitondo hariya hanze. Chérie, umve bukupe kamera rero, tubanze tujye kumuturisha. Urumva twamutunguye kandi ntabyo yari azi, ibintu bya prank ntabyo yari azi. Urumva rero tugomba kubanza kujya kumuturisha. Guys, dusubire rero, subscribe, comment, share, tubonane mu kanya tumaze kumuturisha.